Ibyiso bimeze nk'iki? Bibaje. Uribwira yuko nakubona. Cyusa ubura kakari. Maso kuyanze. Ndagira ngo umenyeshe ko ibyuzi byose wakoze ahashize. Nabyo narabibonaga. Bibaje. Urareba. Bibaje. Nitegereze neza. Mbabarira. Niba ibyo nakoze byose warabirebaga. Mbabarira. Wakize none? Bibaje. Ukuri. Ukeneye imbabazi zanjye? Ariko bibaje. Ushatse wambabarira n'ukuri. Gusa wakubona uhagaze niyo ndesho yawe yagira ngo uri umuntu kandi uri amaso. Cyusa ubu ni njye nawe. Ariko ushatse wangira imbabazi ukambabarira tukabiganiraho, sibyo Bibaje? Yemerera tubiganireho, sibyo? Ndakwigenza kandi wibuke ko umugore wanjye. Aho wagicucu umugore wawe aka kanyambaye umugore wawe kakanura. Ubu tugiye kurebana amaso ku yandi. Wakize ryari? Wakize ryari Bibaje? Ejo wari uzi neza yuko byarangiye. Wari uzi ko nateze kongera kuzabona mu buzima bwanjye. Niyo mpamvu wirirwaga unsyonyorera kurwara nk'inda. Wibwira yuko narangije kuba expired. Chunga sana. Ndabyemera ko nakosheje. Chunga sana. Ubu tugiye kurebana. None se urareba koko? Ikindi kandi usa noneho cya kizuba kiri hino ko byari bimeze nka kiri, bimeze nk'imiti. Saa sita nijoro mu gitondo ni munsi ko bagiye kumuzana. Arihe? Mbabarira, ntabwo nabaye umugabo mubi. N'undi munsi. Cyusa n'undi munsi. Ndi kuvuga ukagira ngo ndishe. Cyusa warambabaje. Muvuze ko umuntu ari mugari ntiyabeshye. I feel very sorry for you. Mbabarira, Bibaje. Cyusa mva mu maso Cyusa. Kibeshako nshobora kwihagararaho, ariko naguye mu mwijima mwinshi. Ndazi yuko nasubira mu mucyo, ariko wambonye aho narindi. Utambwira ijambo ry'ubugingo, urankura kurukundo rurashira. Umuntu wawe warandokoye, lakini changi jijuretse wowe Yesu wanje.
wanje ko ndakwiriye gukundwa n'Imana, ariko urukundo rwawe rwaransanze, rwanzamuye aho nari njamye. Ta vyiza nari mfite byo kwiratana, ariko wanyeretse ko unkunda nyacyo. Wampaye izina rishya mu ijuru, unyita mwana w'Imana iteka. Ubuntu bwawe burandokoye, nta kindi cankijije uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo busha. Mvuga ibyo wakoze mu bugingo bwanje, iyo nitegereje amateka yanje yose, mbona ukuboko kwawe kuri hose. Wampaye amahoro atagira urugero, n'ubwuzu bwo kumenya uri kumwe nanje. Nzakuririmbira iteka ryose, kuko ubuntu bwawe butarangira. Ubuntu bwawe burandokoye, nta kindi cankijije uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo busha. Ubuntu bwawe burandokoye, nta kindi cankijije uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo busha. Hari aho nanyuze habitiane, ntekereza ko bitazashira. Amarira yari menshi ku matama, ariko Uwiteka yampaye amahoro. Iyo natekerezaga aho nari ndi, nkareba aho Imana yangejeje, nsanga koko ari wewe nyine wandemeye gutsinda urugamba. Uwiteka ni intsinzi yanje, niwe unyobora mu nzira y'ukuri. Ndamwijima umunesha, kuko rumuri rwe rumurikira imbere. Hari ubwo nagwaga nkumva ndatsinzwe, ariko ijambo rye rikampa imbaraga. Rimbira
ngo haguruka mwana wanje, urugamba si rwawe ni rwanje. Uwo munsi narahagurutse nshikamye, nirinda nkuko yambwiye. Ubu ndavuga n'ijwi ry'ibyishimo ko intsinzi yari Yesu yanjye. Uwiteka ni intsinzi yanjye, niwe unyobora mu nzira y'ukuri. Ndamwijima umunesha, kuko rumuri rwe rumurikiye imbere. Iyo umwanzi ashaka kuntera ubwoba, mureba nkibuka ibyo wakoze. Wampoye igihe nari mubi, wampaye icyizere cy'ubuzima. Mu imvura igwa n'umuyaga uhuha, nzahagarara ku mwamba w'umucyo. Yesu ndirimbizi yanjye, kuko niryo rihesha intsinzi. Uwiteka ni intsinzi yanjye, niwe unyobora mu nzira y'ukuri. Ndamwijima umurisha, kuko rumuri rwe rumurikiye imbere. Nzahora ndayobora ijambo ryawe, kuko umusirikare akoresha honta. Ijambo ryawe ni intwaro yangu, rinyereka uko negura umwanzi. Ibyo natekerezaga ko byarangiye, wabihinduye ishimwe ryanjye. Ubu ndavuga n'umunezero mwinshi, ko Uwiteka ari intsinzi yanjye. Uwiteka ni intsinzi yanjye, niwe unyobora mu nzira y'ukuri. Ndamwigama umunesha, kuko rumuri rwe rumurikira imbere. Nari narataye inzira yawe mwami, nkibesha ko nshobora kwihagararaho. Ariko naguye mu mwijima mwinshi, ntazi uko nasubira mu mucyo. Ariko wambonye aho narindi, utambira ijambo ry'ubugingo. Urangura mu mbohe urupfu, unshira ku rukundo.
nzira. Ubuntu bwawe bwarandokoye, nta kindi cyankijije uretse wowe. Yesu wanjye, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo bushya. Hari igihe natekerezaga ko ndi indatso, ko ndakwiriye gukundwa n'Imana, ariko urukundo rwawe waransanze, ruwanzamuye aho nari ndyamiye. Ndabiza nari mfite byo kwiratana, ariko wanyeretse ko nkunda nyabyo. Wampaye izina rishya mu ijuru, unyita umwana w'Imana iteka. Ubuntu bwawe bwarandokoye, nta kindi cyankijije uretse wowe. Yesu wanjye, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo bushya. Ubu ndirimba n'ijwi ry'ibyishimo, mvuga ibyo wakoze mu bugingo bwanjye. Iyo nitegereje amateka yanjye yose, mbona ukuboko kwawe kuri hose. Wampaye amahoro atagira urugero, n'ubwuzu bwo kumenya uri kumwe nanjye. Nzakuririmbira iteka ryose, kuko ubuntu bwawe butarangira. Ubuntu bwawe bwarandokoye, nta kindi cyankijije uretse wowe. Yesu wanjye, umutima uranezerewe, kuko wampaye ubugingo bushya. Nari narataye inzira yawe mwami, nkibeshya ko nshobora kwihagararaho, ariko naguye mu mwijima mwinshi. Ndazi yuko nasubira mu mucyo, ariko wambonye aho nari ndi, utambwira ijambo ry'ubugingo. Urankura mu mwobo w'urupfu, unshira ku rukundo rudashira. Ubuntu bwawe bwarandokoye, nta kindi cyankijije uretse wowe.
umutima uranezerewe kuko wambaye ubugingo bushya. Ubuntu bwawe bwarandokoye, lakini chankijiji uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe kuko wambaye ubugingo bushya. Hari igihe natekerezaga ko ndi ntace, ko ndakwiriye gukundwa n'Imana, ariko urukundo rwawe rwaransanze, rwanzamuye aho nari njamye. Ta byiza nari mfite byo kwiratana, ariko wanyeretse ko unkunda nyacyo. Wampaye izina rishya mu ijuru, unyita mwana w'Imana iteka. Ubuntu bwawe bwarandokoye, lakini chankijiji uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe kuko wambaye ubugingo bushya. Mvuga ibyo wakoze mu bugingo bwanje, iyo nitegereje amateka yanje yose, mbona ukuboko kwawe kuri hose. Wampaye amahoro atagira urugero, n'ubwuzu bwo kumenya uri kumwe nanje. Nzakuririmbira iteka ryose kuko ubuntu bwawe butarangira. Ubuntu bwawe bwarandokoye, lakini chankijiji uretse wowe. Yesu wanje, umutima uranezerewe kuko wambaye ubugingo bushya. Ubuntu bwawe bwarandokoye, lakini chankijiji